umuntu yaciriweho iteka muri Adamu. Ese gucirwaho iteka bivuze iki? Ikibazo gikomeye cyane, umuntu yahisemo nabi. Umuntu yahisemo nabi. Ese umuntu yahisemo iki? Ni igiki cyamushutse? Ni igiki cyatumye? Ese umuntu yakoze ikihe cyaha mu by'ukuri? Muri Adamu twabaye abanyabyaha. Twabaye abanyabyaha. Ku rwego rw'uko icyo turi cyo nicyo cyaha kurenza ibyo dukora. Ese uko tuvuga ko turi abanyabyaha, koko niko tubyemera? Cyangwa ni amagambo gusa? Yabaye uko tubyemera, ariko uko tubivuga ariko tubyemera, tuba twarakize. Muri aho, uyu munsi tugiye kwigira hamwe icyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo inzira imwe rukumbi igera ku bugingo. Inzira imwe rukumbi igera ku bugingo. Muri iyi nsanganyamatsiko tuzarebera hamwe ibyigisho byinshi bivuga ku buryo umuntu yahindutse umunyabyaha, uburyo umuntu yacunguwe, urugero umuntu yabayeho umunyabyaha cyangwa se urugero rw'ubunyacyaha bw'umuntu, uburyo twacunguwe, gukiranuka gukiza, ndetse n'urubanza mu mucyo w'ubutumwa bwiza. Uyu munsi turareberaho hamwe icyigisho gifite umutwe w'amagambo uvuga ngo umuntu yaciriweho iteka muri Adamu. Umuntu yaciriweho iteka muri Adamu. Mbere yo kudutangira reka dusenge. Turagushimye Data mwiza, tugushimiye ko uri Imana. Tugushimiye ko uri Imana ihoraho kandi dukunda. Ni ukuri urukundo rwawe ruhoraho. Urukundo rwawe ni urw'iteka ryose. Twaracumuye, uraducungura. Kandi muri aka kanya ushaka kutubwira ko dufite ubugingo buhoraho. Umwuka wawe aze abane natwe. Ngwino wiyigishirize, ngwino utubwire icyo ushaka kutubwira. Ngwino muri aka kanya ubane n'abana bawe, ukore ku mutima w'umuntu uwo ari we wese uri bwumve iki cyigisho mu izina rya Yesu. Amen. Umutwe w'icyigisho uravuga ngo umuntu yaciriweho iteka muri Adamu. Umuntu yaciriweho iteka muri Adamu. Ese gucirwaho iteka bivuze iki? Umuntu acirwaho iteka iyo yakoze icyaha. Ni ukuvuga ngo yagejejwe mu mategeko, agacirwa urubanza, bikamuhama, agacirwaho iteka. Ni ukuvuga ngo ikibazo gihari aha ngaha, umuntu yatsinzwe n'urubanza. Ese yatsinzwe n'urubanza byagenze biti? Kugira ngo ujye mu rubanza ugomba kuba wakoze icyaha. Kugira ngo ukore icyaha nuko haba hari itegeko. Itegeko ukaba waryishe. Igihe wica itegeko rigomba kujyana n'igihano cyaryo. None umuntu yishe irihe tegeko? Iryo tegeko ryatanzwe ryari? Ese umuntu yishe itegeko ate? Umuntu yacumuye ate? Satani akimara gucumura ari we Lusifero yaciwe mu ijuru. Ese we yakoze ikihe cyaha? Yakoze icyaha cyo kwifuza icyubahiro cy'Imana. Nk'uko tubibona muri Yesaya 14:12-14 haravuga ngo wa nyenyeri yo mu ruturuturu we mwana w'umuseke, ko uvuye mu ijuru ukagwa, uwaneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka. Waribwira guti nzazamuka njye mu ijuru muzi intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana. Kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi, nzazamuka ndengaho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Nzaba nk'isumba byose. Icyo ni cyo kibazo Lusifero yagize. Yifuje icyubahiro cy'Imana kandi adashobora kukigeraho.
amaze gucumura yaciwe mu ijuru nk'uko tubibona mu Byahishuwe 12 umurongo wa 7 kugeza uwa 9. Haravuga ngo mu ijuru habaho intambara, Mikayeli n'abamarayika batabarirwa kurwanya cya kiyoka. Ikiyoka kirwana na marayika bacyo ntibanesha, kandi mu ijuru habo ntihaba hakiboneka. Cya kiyoka kinini kiracibwa, ariyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya abari mu isi bose, nuko kijugunywa mu isi, abamarayika bacyo bajugunywa nacyo. Intambara mu ijuru iravuka. Satani n'abamarayika be bamanuka mu isi. Icyo kiyoka kiraza, aricyo Satani n'abamarayika bacyo baza muri iyi si, baje bagambiriye kugira ngo bayobye umuntu. Satani ageze mu isi, kuko yari amaze gutsindwa, amaze gucibwa mu ijuru, umuntu wari wararemwe mu ishusho y'Imana, umuntu waremwe mu ishusho y'Imana atari mu buryo bugaragara, ahubwo mu bwenge, mu mitekerereze yari afite, yahamanyaga n'ubwiza bw'Imana, yari afite, yahuzaga neza cyane n'ibyo Imana ishaka n'ubushake bw'Imana. Ariko Satani ntabwo yifuje ko umuntu nk'ikiremwa cy'Imana akomeza kubaho nk'uko Imana yamuremye. Yashatse kunyaga Imana icyo kiremwa yakundaga. Ese byagenze bite? Umuntu yarenze kuri ihe tegeko. Itegeko umuntu yari yahawe nta rindi, nuko atagombaga kujya ku giti Imana yari yamubujije. Mu Itangiriro igice cya 2:16-17 iravuga ngo ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Igihe wakiriyeho no gupfa uzapfa. Itegeko riratanzwe. Iyo itegeko rije n'icyaha kiba gishobora kuza, kuko itegeko ridahari nta cyaha gihaba. Nuvuga ngo ahangaha itegeko riraje, umuntu yagombaga kubahiriza itegeko ry'Imana, akakomeza akabuba mu butware bw'Imana. Ariko ahangaha Satani aje, araza aramuyobya. Umuntu wari ubayeho mu mudendezo, umuntu wari ubayeho yishimira urukundo rw'Imana, umuntu wari ubayeho mu butsi y'ubutegetsi bw'Imana ndetse mu mudendezo yishimira ko Imana imubeshejeho, yahisemo kujya mu butware bwa Satani. Umuntu yari afitemo amahitamo abiri: kugumana n'Imana cyangwa kujyana na Satani. Ariko ikibazo gikomeye cyane, umuntu yahisemo nabi. Umuntu yahisemo nabi. Ese umuntu yahisemo iki? Ni igiki cyamushutse? Ni igiki cyatumye? Ese umuntu yakoze ikihe cyaha mu by'ukuri? Ese nuko yarenze kuri ririya tegeko gusa? Kuko Imana yavuze iryo, umuntu kuko yarirenzeho yarakoze icyaha? Yego yaragikoze, ariko icyaha umuntu yakoze kirenze kurenga ku itegeko Imana yamuhaye, kuko umuntu yifuje icyubahiro cy'Imana nk'uko Rusiferi yifuje icyubahiro cy'Imana. Tubibona mu Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 6, aravuga ngo ni umugore wasubizaga inzoka imubajije, aravuga ngo keretse imbuto z'iki giti kiri hagati y'ingobyi nizo Imana yatubwiye iti ntimuzazirye, ntimuzazikoreho, mutazapfa. Iyo nzoka iramubwira iti gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko ku munsi mwazikiriyeho amaso yanyu azahweza mugahinduka nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza, kandi ko ari ikigikundiro, kandi ko ari cyo kwifuza kumenyesha umuntu ubwenge, arasoroma arazirya.
mu by'ukuri ntabwo ikibazo kwari ukwanga cyangwa se kurenga ku itegeko Imana yamushyizemo cyangwa yashyizeho, ahubwo ikibazo cyabaye yuko Eva yumvise ko kumera nk'Imana ari iby'igikundiro, arabyifuza, arya iryo tunda kugira ngo amere nk'Imana. Ni ukuvuga ngo icyaha gikomeye cyane Imana umuntu yakoze yimuye Imana. Ntabwo kurenga ku mabwiriza, yes, ni ikibazo gikomeye, ariko kwimura Imana ukimika umwanzi nicyo cyabaye icyaha gikomeye Adamu na Eva bakoze. Bifuje icyubahiro cy'Imana, urukundo rwakundaga Imana rusimburwa no kwikunda. Nk'uko tubibona mu kugana Yesu, paje ya 9 haravuga ngo mbere umuntu akiremwa yahawe imico myiza n'umutima uhuguka, nta nenge yari afite, kandi yashyiraga hamwe n'Imana. Ibyo yatekerezaga byari imbonera, kandi ibyo yagamije byareraga. Ariko kutumvira niko kwamwimye imbaraga ze zishira. Kwamwimye imbaraga ze zishira, maze kwikunda gusimbura urukundo yakundaga Imana. Umutima we udeburwa n'ibicumuro, bituma abura uko yakwitsindishiriza ubwe ngo aneshe ibibi, abimbohe ya Satani. Kandi rero yajyaga kuguma kuba iyo iteka iy'Imana itamugoboka. Ni ukuvuga ngo yari amaze kudeburwa, umutima we wari umaze kudeburwa n'ibibi, urukundo rwakundaga Imana rusigaye rwikunda. Iyi Imana itamugoboka yari agiye buheriheri. Imana niyo yaje gushaka umuntu, kuko ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Umuntu akimara gucumura yagombaga gupfa urupfu rw'iteka ryose. Ariko kubw'urukundo Imana ikunda umuntu, ntabwo yemeye ko apfa urupfu rw'iteka ryose, ahubwo yaraje iramushaka aho yagiye. Nubwo yari yagiye yayihunze, yayimuye, yishakiye ibicocero, yihimbiye umwambaro agomba kwambara, Imana yaraje iramushaka, iramusanga, iramwambika, kandi mu isezerano. Iyo umuntu arenze ku itegeko rero, kuko nicyo cyabaye, itegeko bararihawe, barirengaho noneho. Iyo urenze ku itegeko nta kindi kigomba gukurikiraho usibye kubona igihano. Guhabwa igihano kijyanye n'iryo tegeko. Nk'uko twabibonye, igihano cyari kijyanye n'iryo tegeko ni uko nurya kuri iryo giti no gupfa uzapfa. Nurya kuri icyo giti no gupfa uzapfa. Ni ukuvuga ngo urwo rupfu rw'iteka ryose bagombaga kurubona. Niyo mpamvu Pawulo mu Baroma igice cya 3:19 haravuga ngo tuzi yuko ibyo amategeko avuga byose abibwirwa abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kazibwe, kandi abari mu isi bose batsindwa n'urubanza imbere y'Imana. Kuki abari mu isi bose batsindwa n'urubanza imbere y'Imana? Nuko igihe Adamu yacumuraga, inyoko muntu yose yari icumuye. Nta muntu n'umwe wigeze ubaho mbere y'uko Adamu acumura. Bityo rero, niba Adamu yaracumuye, twese turi muri Adamu, twese twacumuriye muri Adamu. Bityo duhinduka abanyabyaha muri Adamu. Muri Adamu twaciriweho iteka. Muri Adamu dufite igihano cyo gucirwa. Ni ukuvuga ngo tugomba gupfa. Ariko Imana yaraje iradushaka, iduha isezerano, itanga isezerano rivuga ngo iyi nzoka izagukomeretsa agatsinsino, ariko wowe uzayimena umutwe. Iryo ryari isezerano rya mbere Imana ihaye umuntu yuko azacungurwa. Ibishyize hagati, urwango hagati y'inzoka n'umuntu, kuko umuntu akimara gucumura we n'inzoka bari mahwe, kuko yari amaze kugera mu bubata
bwayo ntabwo yari akibwigobotora. Ariko Imana itanze isezerano y'uko igomba gucungura umuntu, yari ishyize urwango hagati y'umuntu n'inzoka, kuko umuntu yagombaga guhitamo kongera gusubira mu butware bw'Imana cyangwa agahitamo kugumana na Satani. Bityo rero Satani akora uko ashoboye kugira ngo agumane umuntu, kugira ngo yo kumenya ko iyo mpano y'agatangaza yo gucungurwa k'umuntu yabonetse. None iyo mpano tuyigirirwa bigenze bite? Ese ni bande bayigenewe? Mu Baroma igice cya 3 umurongo wa 9 kugeza wa 11 kugeza wa 23, mu by'ukuri Imana yacunguye umunyabyaha, ntabwo yigeze icungura umuntu utari umunyabyaha. Umunyabyaha niwe wacunguye kuko niwe wari ukeneye agakiza. Adamu yahawe isezerano kuko yari amaze kuva mu butware bw'Imana, ahabwa isezerano ryo kongera gucungurwa, akongera agahinduka umwana w'Imana. Abacumuye rero bose ni bande? Abakoze ibyaha bose ni bande? Inyoko muntu yose yakoreye icyaha muri Adamu, nk'uko twabivuze haruguru, kandi nk'uko biboneka mu Baroma igice cya 3 9:11-23, haravuga ngo kuko tumaze guhamya yuko Abayuda n'Abagiriki yuko bose batwarwa n'ibyaha, ntawe ukiranuka n'umwe, ntawe umenya, ntawe ushaka Imana, bose barayobye, bose bahindutse ibigwari, ntawe ukora ibyiza n'umwe, kuko bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Zaburi igice cya 51 umurongo wa 7, Dawidi aravuga ngo dore nemanywe gukiranirwa, mu byaha nimo mama yambyariye. Aho ngaho niho twavukiye, mu byaha niho ba mama batubyariye. Mu byaha abo nibo turibo, turi abanyabyaha ku bwa kamere, ntabwo turi abanyabyaha ku by'ibyo dukora. Inyoko muntu hatavuyemo n'umwe, twese twatikiriye muri Adamu, twabaye inkoreragahato z'ibibi, twahaye inkoreragahato za Satani, twese dukururirwa ku kibi. Ntabwo duhinduka abanyabyaha kuko twakoze icyaha, ahubwo turi abanyabyaha kuko twavukiye muri Adamu, kuko turi bene Adamu. Byonyine kuba ukomoka kuri Adamu uri umunyabyaha. Kuba umuntu ashobora gusobanukirwa icyo kintu, icyo cyonyine nicyo gishobora gutuma wumva neza ko gucungurwa ari ingenzi. Mu Baroma igice cya 7 umurongo wa 14 haravuga ngo tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka, ariko ngewe ndi uwa kamere, ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha. Uwo ni Pawulo. Tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka, ariko ngewe ndi uwa kamere, ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha. Muri Adamu twabaye abanyabyaha, ku rwego rw'uko icyo turi cyo nicyo cyaha kurenza ibyo dukora. Abaroma igice cya 6:23 haravuga ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Ibyo ni ibihembo by'ibyaha. None kubera ko turi abanyabyaha, kuko twebwe dukozwe mu cyaha, icyo dukeneye, igihembo dufite ni urupfu. Dukwiriye gupfa. Twaciriweho iteka, twatsinzwe n'urubanza. Mu Baroma 5:12-15 haravuga ngo kuko bimeze bityo, nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazwanwa n'ibyaha, niko n'urupfu rugera ku bantu bose, kuko bose bakoze ibyaha. Bose bakoze ibyaha. Ntabwo abantu bose bakoze ibyaha nk'uko Adamu yakoze ibyaha, ahubwo abantu bose bakoreye ibyaha muri Adamu. Ni ukuvuga ngo twabereye abanyabyaha muri Adamu. Bityo rero niho bigarukira, Pawulo akakomeza akavuga ati umva, mwaciriweho iteka, akanwa kanyu gakwiriye kuzibwa.
umurongo wa 20 niho avuga ngo kugira ngo akanwa kose kazibwe kandi abari mu isi bose batsindwe n'urubanza imbere y'Imana. Iyo akanwa kawe katarazibwa ntabwo buragera aho ukwiriye kugera, kuko iyo akanwa kazibwe nibwo umanika amaboko ukumva ko ukeneye iyo mpano y'agatangaza waboneye muri Kristo Yesu. Ntabwo umuntu ahinduka umunyabyaha kuko acumuye, ahubwo umuntu ni umunyabyaha kuko ari mwene Adamu. Nk'uko tubibona muri Yeremiya igice cya 2 umurongo wa 13, umuntu Uwiteka aravuga ngo abantu banjye bakoze ibyaha bibiri, baranyimuye. Icyo nicyo cyaha cya mbere bakoze, baranyimuye. Barangije bamaze kunyimura baragenda bikorogorshorera ibitega, kandi ibyo bitega biratobotse kandi ntibishobora no kubika amazi. Kwimura Imana nicyo cyaha Adamu yakoze kandi tugikorera muri we. Muri Yohana igice cya 1 umurongo wa 23 tubona iryo sezerano risohora, isezerano Imana yasezeraniye Adamu risohora ryo gucungurwa. Turibona risohora kuko Kristo yaraje aje gucungura umuntu. Ngo bukeye bwaho abona Yesu aza aho ari, aravuga ati ngo uyu mwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Nguyu mwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Muri Luka 19:10 haravuga ngo kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye. Iri jambo mu rwambere rwa Timoteyo 1:15 haravuga ngo iri jambo ni ibyo kwizerwa, rikwiriye kwemerwa rwose yuko Kristo yazanwe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ninjye w'imbere. Mu by'ukuri ntabwo Kristo yaje gushaka undi muntu, ahubwo yaje gushaka umunyabyaha. Umunsi uzaba utarumva ko uri umunyabyaha, ubwo Kristo ntabwo yaje kugucungura. Ukeneye kumenya ko uri umunyabyaha. Ikibazo ngira ni kimwe, nkunda kukibaza. Ese ko duhora tuvuga ko turi abanyabyaha, igihe cyose dusenga turavuga ngo turi abanyabyaha, buri wese aravuga ngo ndi umunyabyaha, ariko koko twemera ko turi abanyabyaha ku rwego rw'uko mu banyabyaha bose ari twe b'imbere nk'uko Timoteyo yabivugaga? Ntabwo ari Timoteyo wabivugaga, ahubwo ni Pawulo wabivugaga. Pawulo niwe wivugaga ati iri jambo ni iryo kwizerwa, rikwiriye kwemerwa rwose yuko Kristo Yesu yazanwe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ninjye w'imbere. Ugomba kumenya ko muri bo ni wowe w'imbere, utitaye ku byaha wakoze, utitaye ku byo bindi wakoze, ahubwo kamere yawe y'ubwayo y'ubwayo ni inyacyaha, nimbi, ntishobora gutungana, ntabwo ishobora kuhwana no gutungana kw'Imana. Kugira ngo umuntu yemere igitambo kizima cya Kristo, agomba kwemezwa yuko ari umunyabyaha. Niyo mpamvu Kristo ajya mu ijuru yaravuze ngo ariko ndababwira ukuri yuko ikizaba cyiza nuko ikizagira icyo kibamarira nuko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Ubwo azaza umwuka naza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha. Icyo nicyo kibanza, ntabwo bihera hejuru, bihera aho ngaho, ntabwo bibusanywa. Aho ngaho niyo ntangiriro, umwuka wera atangira akwemeza icyaha,
abasomye igitabo cy'umugenzi, murebe umukristo ari mu gihugu cy'irimbukiro, ababajwe cyane n'uburyo agiye kurimbuka, ababajwe n'ibyaha bye, ababajwe n'uburyo yacumuye ku mwami Imana. Yari afite agahinda kenshi. Ako gahinda ni k'umwuka akugezaho, akumvisha uburyo uri umunyabyaha utagira kuvurira, wahemukiye Imana yawe, ukwiriye kurimbuka. Kandi ako gahinda ntabwo kazanwa n'uko wakoze icyaha, ahubwo kazanwa n'uko wowe uri mubi muri kamere yawe. Ntabwo kazanwa n'uko no gutinya ingaruka, ahubwo kazanwa n'uko uri mubi muri kamere yawe. Uri mubi, waguriwe gukora ibyaha, utegekwa n'ibyaha. Mu wifuza ibihe byose, paje y'118 haravuga ngo nk'uko bigenda kuri benshi, iyo ukuri kwahuranije kugeze mu mutima wabo, yagaragaje ukuri yuko umuntu wa kamere atabasha kwakira ibikomoka ku mwuka w'Imana. Muri we nta kintu na kimwe gituma yumvira ibya mwuka, kuko ibya mwuka bisobanurwa na mwuka. Ibya mwuka bisobanurwa na mwuka. Ni umurimo wa mwuka wera kumvisha umuntu ko ari umunyabyaha. Iyo akugezemo akakumvisha ko uri umunyabyaha, urizinukwa, ukamanika amaboko, ukumva ntacyo ushoboye, ukagera igihe utimva ntabwo isoko mbi yavamo amazi meza, ahubwo ukumva ko kuyoborwa na Kristo ari byo byonyine. Kristo gusa ari we wenyine ugomba kuba mu mibereho yawe. Umuntu yarangiritse ku rwego rw'uko adashobora kumenya no guhitamo neza. Umutima we wishimira gukora ibibi gusa. Zaburi 36 umurongo wa 2 n'uwa 5 haravuga ngo ubugome bw'umunyabyaha bubwiriza umutima we, nta gutinya Imana kuri mu maso ye. Yigira inama yo gukiranirwa ku buriri bwe, yishyira mu nzira itari nziza, ntiyanga ibyaha. Umutima w'umuntu waguye ikinya, Imana yonyine niwe ishobora kuwuvumbura, ikawukangura, ikawumvisha uburyo ari umunyabyaha. Tukumva neza ko dukwiriye kurimbuka, twaciriweho iteka, tudafite kivurira, turi abanyabyaha. Iyo tumaze kubyumva neza, aho ngaho niho twiruka tukabaza noneho ngenze nti. Ushaka igisubizo nk'uhiriye mu nzu. Yeremiya 17:9 haravuga ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushokana, kandi ufite indwara ntuteze gukira. Ninde ushobora kuwumenya ukuri? Ese uko tuvuga ko turi abanyabyaha, koko niko tubyemera? Cyangwa ni amagambo gusa? Yabaye uko tubyemera, ariko uko tubivuga ariko tubyemera, tuba twarakize. Ariko dutekereza ko nubwo tuvuga ko turi abanyabyaha, dutekereza ko hari uburyo, hari amahendahendero dufite. Ari n'igihe dutangira kwigereranya n'abandi, tukumva twebwe byibura hari ukuntu Imana itureba neza kuko hari ukuntu tumeze. Ariko Imana nta kiheraho. Iyo umaze kumenya ko ntacyo ushoboye, uribumba mu biganza by'Uwiteka, uribumba mu biganza by'umubumbyi, ukemera ko uwo mubumbyi ahindura iryo bumba ryahombotse akarigira ikibumbano cyiza, niho ushobora gukira. Naho igihe cyose ucyumva ko iri ikibumbano umubumbyi ashobora gusana, gihongotseho gatoya, Imana ntabwo isana.
muri aka kanya ndagira ngo nkwinginge nkubwire ngo emerera umwuka wera akubwire ko uri umunyabyaha. Aho niho amakiriro yonyine ari. Umwuka niwe wenyine ubwira umuntu neza urugero rw'ubunyabyaha bwe. Nta yindi nzira usibye iyo yonyine igeza ku gakiza. Iyo nzira yo kumenya uko uri umunyabyaha kandi umwuka akakuyobora ku gukiranuka. Uwo mwuka yiteguye kukumvisha ubunyacyaha bwawe kandi akakubwira ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Ariko Yesu yaje gukiza no gushaka uwazimiye. Yesu yaje gukiza gusa umunyabyaha, muri bo ni njyewe imbere. Nugeraho wumva ko ari wowe w'imbere, uri imbere mu banyabyaha Kristo yaje gucungura, uzaba umaze kumenya neza ko Kristo ari byose kuri wowe. Icyo gihe uzaba uzi neza ko Kristo ari we nzira n'ukuri n'ubugingo. Kuwizeye uwo mwana afite ubugingo buhoraho. Nta yindi nzira n'imwe igera ku gakiza usibye Kristo. Inzira zose zigera i Roma, ariko inzira zose ntabwo zigera ku bugingo. Ubugingo, inzira imwe rukumbi ni Kristo wenyine. Reka dusabe Imana itwumvishe kandi dusobanurire ko ariyo yonyine nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data atamujyanye. Uyu munsi niwumva ijwi ry'Uwiteka ntiwinangire umutima, kandi umenye iki ngo muzamenya ukuri, ukuri niko kuzababatura.